Ukwirwanaho rero, King, hari ikintu nashaka kukubwira abantu batari bazi. Mu Burundi niho hari kuva ingabo ziriya zose mwumva ziri kuzamuka. Hari ibigo bigera kuri bibiri, bitatu biri mu inyuma ya Bujumbura. Ibyo bigo bitorezwamo icyo bita ino coalition ya FARDC, Wazalendo na FDLR n'Abarundi, akaba ari biyo barangije ikosi nibo mubona bazamuka bakajyanwa hehe? Bakajyanwa hariya iwacu kugira ngo baje kwica ubwoko buri minorité, ubwoko buri minorité buri iwabo. Ako karengane, ni ukuvuga ngo mwumve ako karengane turi kurengana, mwumve ako karengane ubwoko buri minorité buri kurengana, kugeza aho bagambanirwa bakumva ko iyo coalition n'ibindi bihugu, isi yose igomba kutugambanira, kumva ko tugomba gupfa tukava muri gakondo yacu. Tuje hehe? Hari umugabo umwe bazamwita Naboti. Ba Naboti ni babiri ubundi. Wo muri Bibiliya cyangwa wo muri Wo muri Bibiliya. Ni apana Naboti uriya waririmbye wo muririmbyi. W'uruzabibu. W'uruzabibu. Umwami yaravuze ngo: "Umpe urwo ruzabibu, ariko naje ngo ico umbwire icyo ukeneye." Aravuga ngo iyi ni Biragatsindwa kugurisha Biragatsindwa gakondo gakondo yanjye. Yanjye. Eh? Mwongere gute ngo kugira ngo mbone icyo? N'umwami yari yavuze ati: "Ndaguha icyo ukeneye, nushaka umbwire ngo agace k'iki k'igihugu." Aravuga ati: "Aho twongere tubahe mwiriwe, abandi tubahe mwaramutse, bitewe n'aho muherereye ku isi." Abari muri Amerika, muri Australia, muri Canada, ndetse n'abari mu Bwongereza, tutibagiwe n'abari mu Burayi, Sweden, Norvege no mu Bubiligi, mu Bufaransa, abari muri Afurika mwese namwe turabasuhuje, tubifurije amahoro y'Imana. Cyane cyane reka dusuhuze abari mu misozi miremire iwacu ruguru ku Ndondo, Minembwe, Muco hagati, mwese tubifurije kurama no kugira amahoro y'Imana, ndetse no kugira amahoro mu gihugu murimo. Rero tukaba tubashishikariza gukanda subscribe cyangwa se gukora subscribe kugira ngo ibiganiro n'amakuru byacu bizajye bibagereraho igihe. Turabakunda kandi turabazirikana. Nk'uko mubibona n'ubundi ndi kumwe na The King kuri kamera ndetse no kuri mikoro ni Eric kuva kuri Itawala TV. Rero amakuru tugiye kubagezaho nta yandi nari muri kubera ni ibiri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse tuza kurebera hamwe uko byifashe kuva iminsi igera kuri 4, uyu ni umunsi wa gatanu, hari intambara mu gihugu cyacu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu gace ko muri Sud Kivu, hariya mu misozi miremire y'iwacu mu Minembwe, za Gakenke n'ahandi. Ubwo tuza kurebera n'umutekano hamwe byose muri rusange wo muri Kongo, ndetse tunyuze no kunyarukira ahari i Burundi hariho ibigo biri gutorezwamo ino coalition yose mbese mubona izamuka ija gutera iwacu ruguru. Ni ukuvuga ngo Uburundi bufite uruhare runini cyane mu gusenya iwacu no kurimbura no gukora jenoside ku baturage bari iwacu mu Minembwe. Rero kanakire The King. Muraho, The King? Uraho neza, basi. Ni amahoro y'Imana mufite? Turashima Imana buke buke. Yego, natwe turi aho. Turashima Imana twabonye umunsi buca. Ariko agakirima kari hano hari ukuntu kameze. Harimo akazuba kenshi. N'akayaga. N'akayaga. Harimo akazuba n'akayaga. Urabizi ko twinjiye muri bya bihe by'imbeho Ni cyane. ukuvuga ngo rero harimo aka n'akagiripe gutya ko karazamo, ubwo kataradufata, ariko nje nabonye kera hari bamwe kabafashe kabajwigirije. Sinakubwiye ko mu minsi yashize kari kamfasha nanjye? Kandi akano kagiripe iyo kagufashe kano Nairobi, muze mwifubika, kaba kameze nka malariya. Kandi bamwe nimuzoza mubona udufaranga, muze muja muri sauna, muzoze mberekana hari ka sauna. Apana sauna, igendere. Sauna mukajamo mukabira ibyuya. Twakoze siporo se? Bo siporo ni nziza rwose, ubundi siporo ni ingirakamaro. Siporo iruta ibyo bintu byose za sauna n'ibindi. Ariko nyine hari abatashoboye siporo. Oh. Se twibagirwe se nk'abariya basaza, kugira ngo umubwire ngo agende agire gutya azagira, ariko buriya Hari umusaza umwe. Yicaye tubona nk'aba badukuriye, ababyeyi bacu baramaze gusaza, uzi ubibona. Mu buryo babashishikariza kujya muri sauna. Kumubwira ngo yiruke, amavi yararangiye. Aza kubwira ngo kuhabona, kandi aza kubwira ngo basi reka ngende, ariko kugenda ntabira ibyuya, aragenda nyine umubiri ukarambuka, imitsi ikagororoka. Ariko basi burya nko mu nubwo yoza afata nka rimwe cyangwa kabiri mu kwezi akaja muri ka sauna. Kurashishikariza abasaza kujya muri sauna. Nta kibazo cyawe, nta cyaha kirimo. Hari umusaza umwe ngo utazuyisiba. Ntaje, oya ye, uwo nguwo yabaye nabi kubera ko buriya Buri cyumweru bagomba kujayo. Oya, buri cyumweru si byiza. Njye mpurifera gukora siporo kuruta ibintu byose by'ama sauna ngo massage, njye ntabwo nshobora kubikora. Oya, siporo ni iya mbere. Siporo ni iya ubuzima. mbere. Baza bagenda hariya kuri tena hari ikibuga, uzengurukemo, wirukemo bukeya, eh? Uzenguruke ugende uze. Nuruho ugende uhatembera cyane, mbese ugira ababishoboye gusa. Sinari mperutse none ejo naragiye. Cyangwa abandi baze baja mu gasirimba nako. Sinema ntabwo ari siporo. Nako kabazanira ni siporo. Bo The King, reka rero twerekeze iwacu Dukomeze tuvuge amakuru. Kuva ejo hari intambara mu gace ka Minembwe ndetse hariya muri Mikenke. Ni ukuvuga ngo hari intambara ikomeye cyane, aho twababwiye yuko Wazalendo, FARDC ndetse n'abasirikare b'u Burundi bahaboneye isomo, na FDLR babonye icyo bita isomo. Abana babakozemo, babahata urusoro kweri, babakubita ambushi nyinshi, barabakubita kweri kugeza aho birukanka, batangira guhamagaza kugira ngo drone zize arizo zibatabara. N'ubundi ni nazo zabatabaye. Iyo hataba drone ubu nyine muri kariya gace ka iwacu ruguru, iyo hataba drone, ndakurahiye ubu nyine bariya basirikare ntibaba bagihariye muri kariya gace, baba barahunze kera, baramanutse. Ariko buri gihe batabarwa na drone. Cyagiye bakubiswe neza, bibaha bahunga, drone niho ziza nazo zikaza zije kwataka, bigatuma n'abatwe abasore aho kugira ngo bashire bakavuga ati reka dusubire inyuma tuje kurindira hariya muri eneo zacu, wenda ariho turwanira nazo. Ni ukuvuga ngo rero reka tubabwire yuko nariko byifashe muri za Gakenke, aho bari kurebana ay'ingwe. Ni ukuvuga ngo ko bararangizanya, bamwe bari hakurya, abandi bari hakuno, aho bari kurebana kugira ngo barebe nimba hari uwo wataka undi n'undi asatira undi. Ariko urebye neza, The King, Yego. nkawe umusesenguzi, ubona ari iyihe mpamvu ino coalition bumva ko bagomba kwica Abanyamurenge? Niko Abanyamurenge bakoze kugira ngo bumve ko bagomba gupfa? Impamvu nibo bonyine bayifite, kandi wenda iragaragara. Ubundi ibintu byose iyo bije gutangira, bitangira ari bitoya, bikagenda bikura. Urabizi ko hari ibintu byinshi byatangiye bavuga yuko ngo ngira ngo uribuka Felix arahira akavuga yuko ngo Abanyamurenge ngo ari Abakongomani. Buriya abantu rero barishimye, abandi barababara, ariko hariya niho yabyiciye, kuko kuja mu gihugu ugafata ubwoko bumwe ukavuga ngo ni abangaba, ni nk'aho uba ushatse gukonfaminga yuko atari bo. Huh? Ndetse n'ibindi bintu byinshi byagiye bitangira gutyo. Abanyamurenge bagenda bahura n'ibibazo bitandukanye kugeza aho babicengeza mu baturage ba Kongo. Bagenzi bacu nabo bagenda batwanga, ntacyo dupfa nabo. Urumva ni urwango rwahereye kera, rurakura, ruza kugera igihe nyine rufata indi ntera, noneho biza kwinjiramo politike twese tutari tuzi, biba gutya. Ariko uburyo bugaragara. Ni urwango rw'indengakamere rwarenze. Ni ibimungu byafashe ubuyobozi, ubuyobozi nabwo buha imbaraga abaturage, aribo bari Abazalendo, aribo ari abantu uza wumva, ngira ngo wagiye wumva, wabonye hariya Uvira cyagihe M23 ihava, wabonye uburyo basahuye Abanyamurenge, bakinjira mu nzu y'Umunyamurenge, bagatwara intebe, bagatwara ibintu byawe byose, kandi ntugire icyo uvuga. Baranayasenye amwe, basenye insengero, basenye ama office. Kubera iki batasenyaga iby'abandi se bagasenya iby'Abanyamurenge? Ah, kandi byakozwe n'abaturage. Cyane rwose. None urumva ni urwango. Ni urwango. Leta yabibye mu baturage, barangije bakora biriya, ndetse biza kwinjiramo politiki, kuko bari bazi ko gufata Abanyamurenge ari akanya gato bagahita babafatisha. Baza gusanga bitoroshe, ni nayo mpamvu ubona bariyambaje aba baturanyi bose kugira ngo baze bagire ico babafasha, ariko birangira nabyo bibaye iby'imfabusa, kuko nimba none aha ngaha turi kuvuga ngo ejo niwe wavuze ijambo, kandi iryo jambo nararyumvishije cyane. Ubundi intambara iyo ibaye ku mpande zombi, haba bagomba gutakaza abantu. Cyane rwose. Abo ushigikiye bose, abo udashigikiye, baba bagomba gutakaza abantu. Cyane Byanga byakunda, rwose. kuko ari n'amasasu n'ibiturika bari guturitsa, ntabwo ari amashaza cyangwa amabuye. N'ibuye rigukozeho riragukomeretsa cyangwa se rikakwangiza. Ni ukuvuga ngo ikibazo kiri hariya muri Congo ni urwango rwarenze, noneho rwinjiramo politike batari biteguye. Nabo bari bazi yuko nyine Abanyamurenge bazahita babafatisha nk'uko babyifuzaga mu buryo buboroheye, baza gusanga abana ari amabuye. Ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu mubona habaye icyo bita kwirwanaho, kwirwana ku buzima, kurwana ku gihugu twahawe, twavukiyemo, twasigiwe. Niyo mpamvu mubona bavuga kuriya ngo ni ukwirwanaho. Rero Kingi, hari ikintu nashaka kukubwira abantu batari bazi. Mu Burundi niho hari kuva ingabo ziriya zose mwumva ziri kuzamuka. Hari ibigo bigera kuri bibiri, bitatu biri mu inyuma ya Bujumbura. Ibyo bigo bitorezwamo icyo bita ino coalition ya FARDC, Wazalendo na FDLR n'Abarundi, akaba ari biyo barangije ikosi nibo mubona bazamuka bakajyanwa hehe? Bakajyanwa hariya iwacu kugira ngo baje kwica ubwoko buri minorité, ubwoko buri minorité buri iwabo, ako karengane. Ni ukuvuga ngo mwumva ako karengane turi kurengana, mwumva ako karengane ubwoko buri minorité buri kurengana, kugeza aho bagambanirwa, bakumva ko iyo coalition n'ibindi bihugu, isi yose igomba kutugambanira, kumva ko tugomba gupfa tukava muri gakondo yacu. Tuje hehe? Hari umugabo umwe bazamwita Naboti. Ba Naboti ni babiri ubundi. Wo muri Bibiliya cyangwa wo muri Wo muri Bibiliya. Ni apana Naboti uriya waririmbye wo muririmbyi. W'uruzabibu. W'uruzabibu. Umwami yaravuze ngo: "Umpe urwo ruzabibu, ariko naje ngo ico umbwire icyo ukeneye." Aravuga ngo iyi ni Biragatsindwa kugurisha Biragatsindwa gakondo gakondo yanjye. Eh? Ngo ngire gute ngo kugira ngo mbone icyo? N'umwami yari yavuze ati: "Ndaguha icyo ukeneye, nushaka umbwire ngo agace kiki k'igihugu." Aravuga ati: "Aho kuri izo ahubwo nopfa." The same ni wacu muhamubona bawe, biragatsindwa ko twava muri gakondo twasigaye. Tuje tuje. Ntujyayo nyine. Barahagurisha, barahava baje. Ni ukuvuga ngo hariya niho iwacu, babyange babikunde. Hari abagabo baza bantangaza wa, kandi sinzi impamvu buranza nibaza impamvu umuntu w'Akagara atari ruguru. Bariya ntabo. Ntubona Kongolo? Kongolo afite ishingiro, sibyo? Undi Munyamurenge w'Akagara azaza agenda ature Nawe muri afite Uvira. Kuravuga ishingiro, afite irihe shingiro ryo kwica abantu? Kongolo ishingiro afite gawe Ryo kwica nuko ari abantu. muri Kongo. Ryo kugambanira ubwoko. Oya, iwe afite uburenganzira bwo kuvuga ngo iwe ari muri Kongo, sibyo? Aho no muri Kongo se bivuge ngo si wowe uri muri Kongo wenyine, abari muri Kongo baruzuye, ba Oya, Gisaro ndi bari muri kuvuga, Kongo. Uzi impamvu ba Gisaro Bande bari bari muri Kongo? Nyine Gisaro we ni iki? Eh? Igisaro we Nyine nibyo ndi kubwira. Nyine ndi kukubwira. None se Njyewe- bari muri Kongo, hari icyo bamariye abaturage baba bapfa bene Numva nyine wabo? nkubwire wowe, hari abagabo dufite hano nyine turi muri bino bihugu bitandukanye kandi bazi ko Abanyamurenge bari kwicwa, babyirengagiza, sibyo? Aba Banyamurenge boga bari hariya, ibo kuba bavuga ibyo bavuga bose agomba kubivuga, ariko kuba uri Akagari utari muri Kongo ari byo wahunze, kurumva ubwo nta kintu kirimo wowe. Tuzi ibibazo bavuga ngo abantu ngo bashaka ngo batuvane ngo iwacu, ngo rya sezerano ngo bavuze ngo ryo kutuvana iwacu. Ahubwo kano Kagara niko kaza gashira ibikorwa, niko kaza gakora système yo kugira ngo bariya baturage bave iwacu. Bahe Abanyamurenge? Sasa bazavuga ngo abantu babuze uko batuvana ngo iwacu, ngo batujane ngo mu Rwanda, ngo batuvane hehe, sibyo? Twebwe ntituza dushishikariza abantu guhunga, ntituza dushishikariza abantu kuva muri gakondo, sibyo? Ariko Akagara kazaze gashishikariza abantu kuvuga ngo muve muri Twirwaneho. Kuva muri Twirwaneho ni ukuva mu karere, muva aho ngaho muri Minembwe, mugende muje ngo bahunge Minembwe baje. Umwanya twe tuvuga ngo mugume muri Minembwe, mwendelee kupambana kugeza ahadi muri gakondo, kugeza igihe Imana izotwumva neza ikavuga ngo mbahaye iki, mbakijije umuvumo, mbakijije intambara, mbakijije ano makuba yose. Ariko Akagara ko gashira mu bikorwa ibyo kugira ngo tuve, abaturage bari hariya bahunge Minembwe na ruguru n'Indondo, hasigare gutyo. Sinzi nimba warabibonye. Biragoye kubyumva. Ndabyumva, abantu benshi bagira ibitekerezo bigiye bitandukanye, gusa hari ibitekerezo bimwe bisa nkaho nimba navuga ngo bipfuye cyangwa se bidafite ishingiro. Kumva ngo uri guhakana ibintu biri kuba, Guhakana impfu. ushigikiye leta, iyo leta irimo Abakongomani, abasirikare birirwa bavuga yuko Abanyamurenge ari Abanyarwanda, akaba ariyo ushigikiye, sibyo? Ni ibintu bifite ubundi busobanuro umuntu atapfa kugira hano. Gusa reka tubanze tubaveho, tubabwire yuko uyu munsi byiriwe neza mu Minembwe, nta ntambara habaye, ndetse n'imbi habaye ubu nyine tuvuye kuri mikorofone. Amakuru meza ni uko rwose abaturage babonye agahenge, ntibamwumvisha amasasu uyu munsi. Wenda bashobora gushima Imana kuko hano mu Minembwe iyo batabonye drone cyangwa se amasasu, babona ari nk'igitangaza cyabaye, kuko bamaze kumenyera amasasu ndetse n'ayo madrone n'ibisasu bikomakomeye. Bwana munyamakuru, tugana ku musozo, tunababwire yuko hano ku Ndondo hakomeje no kumvikana akavuyo. Biravugwa yuko abasirikare benshi bari kuzamuka, gusa ntibiremezwa neza kuko intambara yatangiye cyangwa se bageze ku Ndondo neza. Biravugwa yuko bari kuzamuka, ntandi makuru twari twabona cyangwa se twari twahabwa, gusa ayo tubona turakomeza tuyageze ku bakunzi bacu kugira ngo twasoza. Yego, reka dusoze tubabwira ngo aya niyo makuru twari tubazaniye, gusa nuko bishobora kuvugwa nako ari amakuru mbashe kubona bivuga ko hari nasiko ishobora muri aka kanya yahaciye. Sikoyi ishobora kuba yarashe mu Madegu. Yaharashe? Ariko bataramenya neza exactly icyo yari ikeneye. Ariko ngo Sikoyi biravuga ko ishobora kuba yarashe mu baturage. Ni umuntu mbonye uzanditse ubinyandikiye. Ubwo rero turaza gukurikirana iby'iyo Sikoyi. Yaje kurasa mu baturage muri aka kanya twarimo tubavugana namwe. Murakoze kandi murakarama. Reka tubifurize amahoro y'Imana kandi tubifurize na weekend nziza. Abadivantisite tubifurize isabato nziza mwese aho muri, n'abakirisitu ku cyumweru tubifurije iminsi myiza. Abagiye kuryosha mugende muryoshe, abaja gusenga musenge, nuko ariko tubifurije weekend nziza kandi mubane n'amahoro y'Imana. Imana ibahe umugisha.